Nari nabikomojeho rero ko turi kumwe na Niyo Bosco, mu gihe kandi turi kwinjira muri weekend, mu gihe kandi uyu munsi ari umunsi w'umuganura, dukomeza kwifuriza kugira umunsi mwiza w'umuganura. Niyo Bosco, nguhaye ikaze. Murakoze cyane. Umeze neza? Watangiye uturirimbira uti "Seka", binajyanye n'umunsi. Seka burya bivuga kwishimira ibyo umuntu yagezeho, eh? Nicyo nayikoreye n'ubundi. Kwishima ko ibintu bikubabaza ugiye ubyitaho buri gihe, ntabwo byaba ari sawa. Yego. Hanyuma rero iriya ndirimbo wayiririmbyeho akantu gato ko twari tugitangira. Nta nubwo ndi bukubaze ibibazo byinshi ko turimo turatarama, utwinjiza muri weekend twagiye. Oya, si ngombwa ibya mirenge, ufite amahoro waba ukungahaye, ibyadushimisha birasinziriye, wibishakira kure, kure. Nta wundi nkawe, baho nkawe ubwawe, ingendo y'undi iravuna. Mu bibi no mu byiza, don't ever go down now. Tanga tanga ireka taguhirana. One, two, three, go. Seka, zingura umunyaseka, erekana inyinya, seka, ubabaza abayita. One, two, three, go, seka. Indirimbo nziza cyane, ni imwe mu ndirimbo ngira ngo zatumye tumenya Niyo Bosco, sibyo Bosco? Ziri mu za mbere natangiriye, urumva niyo Afrobeat nakoze. Niyo Afrobeat ya mbere. Ese kuririmba byarizanye, byagenze bite? Twihuta kugira ngo wa mwanya utaza kutubana muke. Byaje bite? Kuririmba byatangiye ari nka therapy yo guhungiramo ikibazo cy'ubumuga nagize, biza kurangira bibaye n'akazi. Gusa n'impano, ntabwo waririmba udafite impano. Gusa ndashima Imana ko byabaye akazi. Byabaye akazi, biragutunze uyu munsi Bosco, cyane. Hanyuma rero navuze ngo ntabwo ndi bukubaze ibibazo byinshi. Niyo Bosco, izina ryawe rimaze kumenyekana, abantu barakuzi, ahubwo turi gutarama. "Daddy God" ni imwe mu ndirimbo ngira ngo uherutse no gushyira hanze. Abantu bayakiriye bate? Ni neza, kuko nibajya no kureba bimaze kurebwa n'abantu 1,200,000 mu kwezi. Ntekereza ko ni indirimbo abantu baba barakiriye neza bitewe n'ibifatika, ariko kandi mu bidafatika barabikubwira. Twagiye rero kuri "Daddy God". Narwanaga intambara zikomeye, nibwiraga ko njye ubwanjye nzishoboye, ndatsindwa cyane, nsanga ari wowe nkeneye. None dore uko unyitaho. Daddy God, Daddy God, I thank you for your affection all along. You've been so, so close in every situation. Daddy God, Daddy God, you're there moving every season all along. You've been so, so close in every situation. No hesitation, nina protection. Nubwo bw'ejo, Baba God, uri maso, yeah. Ongera uririmbe "Daddy God", iyo chorus twaryohewe hano. Daddy God, Daddy God, I thank you for your affection all along. You've been so, so close in every situation. Daddy God, Daddy God, you're there moving every season all along. You've been so, so close in every situation. No hesitation, no protection. Urakoze cyane, indirimbo nziza irimo n'ubuhanga mu majwi. Wambwiye ngo ni impano, ariko ni impano ikura. Hari igihe umuhanzi aba afite impano, ariko kugera aho agera agenda ahindura amajwi, ubona ubigenza ute wowe? Ni experience. Ni experience. Nta kindi, ni ukubimenyera, ntabwo ariko umuntu aba yaratangiye kuririmba, impano irakura nyine. Bivuze iki rero ku bahanzi, nk'inama ahangaha? Inama ku bahanzi: kora ibintu ukunda ariko kandi uzi. Ubimenyere, kuko uko ubimenyera nabyo birakumenyera, mukamenyerana, ukabikora neza kurushaho. Yego. Hari indi ndirimbo waririmbye, cyane cyane ngira ngo yabwiraga nk'urubyiruko, "Peer Pressure", ariko sindi buvuge message yayo wowe, ahubwo urayitubwira mbere y'uko unayituririmbira, "Peer Pressure". Yashakaga kuvuga iki, Bosco? Yes, ni indirimbo ijyana n'abantu no guhindura ikigare, byose biganisha ku buzima bwawe ugomba koriyanta no kugira aho ubujyana n'aho ubugeza, ugahitamo abantu beza bakujyana ahantu heza, bikagufasha nyine ko abantu muri kumwe nibo bakugira uwo uri. So nari ndi kubwira abantu, urubyiruko rw'indi kigare bashora mu bintu bitandukanye by'ingeso mbi, ahubwo nyine batumbire nyine intego zabo n'intumbero zabo. Yego, twagiye. Aka gacumindiramo nirurangiza byoroshye kukavamo. Iki gikundi nirirwamo kizanyiza cyangwa kinyice biwaniremo. Yeah, ntibemere ibya caci ngo nibajya no kwa haji kibibakoza bakwita ipanci. Bafitanye bifu na soda banga kumbona ndi soba batisha jugotomera utazabibwa. Mapi puresha buriya numbeshya ukaba umfatiranye ngo nuko ndi mishya. Komeza. Ndisha n'ibiyogunywesha biranyoreka naraje ndakamarayika. Oh, ay, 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 ay. Niyo, nizere ko ujya ubibwirwa kenshi ko uri umuhanga uririmba neza. Iyo babikubwiye wiyumva ute? Biguha uwuhe mukoro? Icya mbere ntabwo ari imbaraga zanjye, ni benshi baririmba neza. Inema yo kubibwirwa rero ushimana nyine, hanyuma ugakomeza ukongera kuko Imana irakura nyine nk'uko twabivuze. Hanyuma niyo nagiye mbibona henshi kuri umwe mu bantu kandi banandika indirimbo nyinshi z'abahanzi, harimo ndetse na bamwe mu bahanzikazi bakunzwe muri gospel. Ndagira ngo turimbire nk'imwe mu ndirimbo wanditse. Yego. Indirimbo yitwa Yebo, kari hit song ya Vestine Dorcas. Okay, twagiye. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Hey, overpower all of me the way you truly desire. Hey, natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Yebo, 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 just yebo, yebo, just yebo, yebo, ngidinga wena. Yebo, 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 ngidinga wena. Nizere ko mwese mukurikiye Televiziyo Rwanda mwaryohewe, kuko natwe aha ngaha turaryohewe, turimo turinjira neza muri weekend. Nakomeje kukwitegereza ukuntu uririmba unicurangira. Gucuranga byaje ryari? Nabyo ni ibintu wize, bimeze bite? Nabyigiye nyine, ni ama basics wigishwa n'abantu bisanzwe. Nize amanota 7, ibindi uko muhana gitari ndabyivumburira. Natangiye kwiga 2015. Urumva ko nk'umuhanzi nakwicuranya, ntabwo ni professionnel ku buryo nabikora nk'umwuga, mba numva hari abandi babikora, ariko njyewe nyine imfasha guhimba no kuba naza nkacuranga gutya. Niyo, iyo urimo ucuranga muri wowe uba wumva bimeze bite? Iyo urimo uririmba muri wowe, mbwira amarangamutima yawe uko uba wumva bimeze. Nta kintu mba nitayeho, mba numva nageze iwanjye. Kumbwira ngo ndirimbe ni nko kuvuga ngo noneho ahubwo jya aho ugomba kubura. Yego, yego. Mu ndirimbo zose uyu munsi Niyo Bosco amaze gushyira hanze, nihe ndirimbo yamukoze ku mutima ya yindi uvuga uti iyi ndirimbo kabisa? Mu ndirimbo zose zahanze zawe. Indirimbo ni nk'abana. Biragora ko wavuga ngo uyu mwana ngo niwe mwiza kurushaho, ariko muri impact ubigenza ute? Kuko ariyo nyine abantu bamenyeho. Urumva guhita uririmba indirimbo bwa mbere bagahita banayikunda direct, niyo nini cyane, niyo y'ubuzima bwanjye nyine, y'amateka izanahoraho nyine, ni indirimbo nziza kuri njye. Ubigenza ute? Reka unayituririmbire, sibyo, kugira ngo abantu bayumve, imwe mu ndirimbo wavugagamo ubuzima bwawe ikanagukuza. Uyu munsi tukaba dufite Niyo Bosco umeze utya. Kumboni isi tutapfuna bubisi, wowe iyo ubibonye ukora iki? Aho uzi kuzatura nk'umusozi. Mbwira ubwo ntiwibwira ko wagezeyo, maze ukihenura kubo wasizeyo, kandi ukirwana kugeza utakiriho. Ubigenza ute? Mbwira, ubigenza ute? Mbwira. Yeah, akoze. Ni Niyo Bosco, tugushimira cyane Niyo Bosco. Hari indirimbo waririmbye ubwira urubyiruko, ariko uyu munsi reka tugire nanone ubutumwa uru rubyiruko. Ku bwawe ni ubuhe butumwa uha urubyiruko? Cyane cyane uyu munsi iyo tuvuga umunsi w'umuganura, ni ugushima ibyagezweho, ariko umuntu ashobora no kubireba ku giti cye, ibyo yagezeho, ibyo aba yarashyize muri gahunda. Ni icyo ubwira urubyiruko rw'u Rwanda? Icya mbere havuyemo, icya mbere nabanza kubwira urubyiruko ni ukwita kuri gahunda za leta, kuko hari n'abantu baba batazi ko uwo munsi wabaye kandi ureba igihugu. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni impact cyangwa ingaruka nziza z'icyo gihe kiba cyabaye. Umuganura ntabwo ari umunsi gusa, nta nubwo ari no gusigasira umuco, nabyo dukwiriye kuba dukora, ariko kandi ni wo kureba ngo aha angaha ndi ibi nserebura, ibi igihugu giserebura, ko igihugu ni abantu. Ni igihugu ni abantu. Niba igihugu ari abantu rero, mu bantu bagomba kwizihiza ibyagezweho nawe urimo, kuko ibyo byagezweho niwe byabereyeho. Rero nabo bagomba kwisuzuma bakareba ngo twebwe, umuntu wese akavuga ngo njyewe abandi ko bishimye, kuko njye ndabura iki, bakabikoraho. Kandi uko biyitayeho, uko bagize intego zifatika, niko n'igihugu gitera imbere, kuko ubuzima Kuko ari imbaraga z'igihugu. Ubuzima bwabo buhindukira nyine, buhindukira igihugu bwiza. Yego. Hanyuma rero Niyo, reka tugushimire, tukwifurize kugera kure heza hashoboka, Murakoze cyane. harenze n'u Rwanda mbese. Ariko kandi ibyo ari byo byose uraduha akabonus. Reka njye nshimire mwe mwese twabanye muri aya makuru, nkomeze mbifurize kugira umunsi mwiza w'umuganura, ariko kandi mugire na weekend nziza. Mbasigire Niyo Bosco atugezeho akaririmbo ka nyuma kanatwinjiza muri weekend. Bosco, umwanya ni uwawe. Muvandimwe wanjye twasangiye ubuto, ariko nyuma ukarenga ukambera gito. Dore nkwandikiye uru rwandiko, icyo nkusaba ni ukurutekerezaho. Wibuke ko amazi ashyuha gusa ntiyibagirwa iwabo wa mbeho. Gukira kwawe byakwibagije gukinga, wenda wahirwa n'ubuzima ariko nta rukundo n'amahoro wagira, wenda wahirwa n'ubuzima ariko nta mutuzo utagira urukundo. Urakoze cyane Bosco. Urakoze cyane.